Reka nongere mbifurize kugira ibihe byiza ukomeje gukurikira Davis Entertainment muri aka kanya. Reka nkubwire ngo komeza ugire ibihe byiza aho waba udukurikiye uherereye hose, haba mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Nkuko bisanzwe rero turagarutse n'amakuru yacu y'imyidagaduro, n'amakuru tugenda tubagezaho burukubukiye n'uko bwije. Reka ari amakuru yacu tudatinze tuyahere kuri iyi nkuru ivuga ko Yago Pondat yitabye Ribu kuri uyu wa 26 Kamena 2024. Yago Pondat, umuhanzi ubifatanya n'umwuga w'itangazamakuru, yitabye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Ribu, abazwa ku byaha akurikiranweho. Ni amakuru rero itangazamakuru ryahamirijwe n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Ribu, Dr. Murangira Bitieri, wemeye ko uyu musore yitabye akabazwa ndetse agataha. Ati nibyo koko uwitwa Nyarwaya yitabye ubugenzacyaha, arabazwa arataha. Iperereza rero rirakomeje kugira ngo tubashe kumenya ukuri kw'ibyo are kwa. Nta kindi rero nabivugaho, ibindi biracyari mu iperereza. Nubwo rero atigeze agaruka ku byaha Yago akurikiranweho, amakuru ahari ahamya ko akurikiranweho ibyaha yarezwe na Munezero Rosine wamamaye nka Dabiju ku mbuga nkoranyambaga. Ibaruwa rero itangazamakuru rifitiye kopi yerekana ko Dabiju yagejeje ikirego muri Ribu kikakirwa ku itariki ya gatatu Kamena 2024. Uyu mugore rero avuga ko areguye umusore bakundanye umwaka urenga kuba aherutse kumwoherereza ubutumwa bumutera ubwoba ndetse amukangisha no kumusebya. Hamwe rero mu magambo Dabiju arega Yago harimo kuba ngaherutse kumwoherereza ubutumwa amubwira ko azamumena umutwe ndetse akazanashyira hanze amafoto ye yambaye ubusa. Dabiju rero avuga ko uyu muhanzi yaje no kumwoherereza aya mafoto mu rwego rwo kumwereka ko ayafite, ibyo we rero asanga ari ukumukangisha kumusebya. Dabiju rero akomeza ahamya ko atazi igihe ayo mafoto n'amashusho yafatiwe n'uyu musore bakanyujijeho mu rukundo, anasaba ubutabera ku magambo ya Yago yamuherereje amajwi amukangisha gushyira hanze amayeri ye mu gucuruza abana b'abakobwa muri Nigeria. Nk'uko rero bigaragara muri iyi baruwa, Dabiju ahamya ko yari atakabaye amukangisha bira bya kira cyaha, ngo kuko abizi neza ko yagikurikiranweho akaburana, bikarangira agizwe umwere nubwo yagifungiwe umwaka n'igice mu igororero ry'Amageragere. Amakuru rero ahari ahamya ko ikibazo cy'aba bombi ngo gishingiye ku mafaranga Dabiju yahaye Yago mu gihe bakundanaga, undi akaba yaranze kuya amwishyura. Nanone igikombe cy'isi cyabakanyujijeho cyagombaga kubera hano mu Rwanda ngo ntikikibaye. Igikombe cy'isi rero cyabakanyujijeho mu mupira w'amaguru cyagombaga kubera hano mu gihugu cy'u Rwanda ngo ntabwo kikibaye, nyuma y'uko guverinoma y'u Rwanda ihagaritse amasezerano yari yaragiranye n'abagitegura. Kuri uyu wa gatatu rero ku itariki ya 26 Kamena 2024, urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere RDB rubinyujije ku rubuga rwa X rwatangaje ko guverinoma y'u Rwanda yasheshe amasezerano yari yagiranye na Easy Group Expo yari ishinzwe gutegura igikombe cy'isi cy'abakanyujijeho cyari kuzabera hano mu Rwanda muri uyu mwaka. Nyuma yo kugenzura ubushishozi ibyo impande zombi zari zemeranyije, byarangiye iki gikombe cy'isi cy'abakanyujijeho kimwe bita World Veteran Clubs Championship kitabaye, ndetse hakaba haratangajwe ko na Visit Rwanda yari umuterankunga wacyo nayo itagifitanye imikorere nacyo. Byari biteganyijwe ko rero iki gikombe cy'isi cy'abakanyujijeho kizabera mu Rwanda guhera mu kwezi kwa Nzeri uyu mwaka, ndetse hakaba hari bamwe mu bakinnyi bakomeye ku isi barimo Ronaldinho bari baramaze gutangaza ko bazacyitabira bakaza hano mu Rwanda. Bitunguranye rero iki gikombe cy'isi cy'abakanyujijeho kikaba cyamaze kuba kitazakorerwa hano mu Rwanda.
Nanone ibintu bikomeje gufata indi ntera muri Kenya aho urubyiruko rugaragaza ko rudashyigikiye ibyerekeranye no kuvugurura itegeko rigenga cyane ku ngingo irebana no kongera imisoro ejo rukaba rwariraye ku biro by'inteko ishinga amategeko birabyangiza ubu rero intero iri mu Banyakenya nuko ugenekereje ari uguhagarika nyine izamurwa ry'imisoro ibiro bikaba bimaze iminsi bigarukwaho muri iyi ikamena aho biganje muri urubyiruko bagaragaza ko batemeranya n'icyemezo cy'amavugurura ya leta ibyamamarero binyuranye muri iki gihugu bikaba byagaragaje ko nabyo bishyigikiye uru rubyiruko rurimo kwigaragambya uwitwa rero Lupita Nyong'o uri mu Banyakenya bamaze kwibikaho abatakira ingano bamukurikira biturutse ku buryo yihagazeho mu gukina filime mu ruhando mpuzamahanga yagaragaje ko ashyigikiye ye uru rubyiruko rukomeje guharanira uburenganzira bwarwo mu butumwa rwo yashyize hanze mu masaha make ashize yagize atetse uru rubyiruko rwose rwa Kenya ntewe ishema nabo kuba barabashije guhuza imbaraga ngo barwanye izamurwa ry'imisoro no gukomeza guharanira demokarasi mu gihugu cya Kenya yakomeje agaragaza ko atewe kandi agahinda no kuba hari ababuriye ubuzima bwabo muri iyi myigaragambyo ndetse kandi ko yifatanyije n'ababuze ababo asaba kandi guverinoma ya Kenya ko yashyira imbere ibikorwa byo kunga nyine abanyagihugu no gushaka uburyo hatakomeza kumvikana ibibazo bya hato na hato by'imiyoborere idahwitse. Otile Brown nawe rero akaba yasangije abamukurikira amashusho agaragaza ko nawe ashyigikiye ibikomeje gusabwa n'urubyiruko aboneraho gusaba leta guhagarika ibikorwa byo kwica ati muhagarika gukomeza kwica inzirakarengane abanyamahoro n'abasivile baharanira uburenganzira bwabo. Kalifu rero Kailo umushabitsi umaze iminsi aca ibintu mu myidagaduro nyarwanda nyuma yo kugaragara ari kumwe n'umupilote w'umunyarwandakazi Hugute Umuhoza nawe akaba yagaragaje ko ashyigikiye abigaragambye hano mu gihugu cya Kenya. Nibaramuka rero bashyize mu bikorwa irivugurura ngo yumvaga ko azahita akura amaboko ku gihugu cyamubyaye gusa ariko yaje gusanga atari cyo kintu gikenewe ahubwo agomba guharanira uburenganzira bukwiriye bw'abasora. Hari n'ibindi byamamarero bitandukanye birimo nka Willy Paul umunyarwenya, Blessed Njugushi umunyamakuru, Betty Kailo n'abandi benshi bakomeje kugaragaza ko badashyigikiye aya mavugurura leta ishaka gukora ku bijyanye no kuzamura imisoro hariya mu gihugu cya Kenya. Reka amakuru twe tubafitiye mu myidagaduro yo kuri uyu munsi tube tuyahiniye angaha nkubutsa ko amakuru yacu arakagaruka nkubutsa ko ari bwo bwa mbere dusuye ushobora gukanda buto ya subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru ajya atandukanye tugenda atubagezaho buri kubukiye no kubwije reka tubabwire ngo nyagasani nakomeze kubana namwe.